Ati: "Yampano wamunize iri joro." Ati: "Yampano abandi ngo nta muri abana babi, ngo ntaki, ngo ntaki, ngo nta mwajya mureka kuba abapagani, ngo ntaki, ngo nta deal, ngo nta shinga, ngo nta kigenda, ngo wapi wapi, ngo sha mufite amagambo." Noneho hari ahantu nasomye comment ngo sha, umva rero ukuntu wese mu nkuru nkanibagirwa kubabwira. Uzi ko Yampano mwamukoreye indirimbo? Njye nabonye indirimbo mwakoreye Yampano ngo ni ibitanda byatakaga gusa. Ndavuga: "Mbega imihanda wa mana we!" None umva ikintu kirenze ni ukuntu ngo ntaki, ngo umukobwa ngo ntaki. Muri abana babi mwabana muranegurana. Mana, uwababoneraho rubi kuri iyi mihanda wawiteka, muranegurana. Mana ishobora wa mana we, he ngo asigaye yijajara, ngo njyewe ngo yagiraga atya, ngo yagiraga mwabapagani mwe. Ngwino nkwereke ahantu tuvugira, ngwino nkwereke ahantu dusekera. Wowe bwira mugenzi wawe ngo ngwino nkwereke ahantu hasigaye hashya kuri social media. Hano hari umusista uri kubica bigacika, ariwe Jackie. Wowe bariko urugo tuhahindura akarima ko mu rugo, tujye tuza dutere inaro, twicare tuvuge, ewana dusare dusizore, twivugire ibiri ku mihanda, ibiri hirya, ibiri hino. Urabyemeye? Manika ikiganza muri comment ko tugiye kujya tubana. Ugiye gutya ni koko n'umuntu agenda akajya ku idarapo. Nawe manika ikiganza, musore, musore, musore wicaye utakimanitse, mukobwa weri. Ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze. Amahoro y'Imana nabane namwe, mwebwe mufunguye ibiganiro byacu, mwebwe mwahisemo gukora subscribe kuri Ndore TV Show. Imana rero ibaho umugisha mwinshi mwinshi mwinshi, ndabakunda cyane. Uyu munsi rero abantu batanzi ndashaka kubabwira amazina yanjye, ariko ntararivuga, umuntu uzi izina ryanjye naryandike muri comment, nzamugurira akabombo. Nitwa nde? Nitwa nde? Nitwa nde? Nitwa yes. Niba warakoze ba subscribe, Imana iguhe umugisha. Wowe usharinga ibiganiro byacu, Imana iguhe umugisha. Wowe udukunda, Imana iguhe umugisha. Wowe utwitaho, Imana iguhe umugisha. Wowe ubana natwe, Imana iguhe umugisha. Mbese imigisha myinshi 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 kuri mwese. Nizere rero ko mumeze neza, weekend yagenze neza. Bamwe ubu ngubu déjà bari gufata agakonje, abandi barimo barafata agakoko, abandi bari gufata agafi. Nizere rero ko weekend yabagendekeye neza. Uyu munsi rero ndashaka kubabwira ko ari ngiye tugiye kujya tubana kuri Ndore TV Show. Vuga ngo harahiye, vuga ngo harahiye, vuga ngo harakongotse, vuga ngo haragurumanye, vuga ngo fire, vuga ngo fire. Rero reka mbere kubatidira cyangwa se kubatera amatsiko, tugiye kujya tubana mu biganiro bya buri munsi bigomba kujya bica ahangaha. Tugiye kujya tubana, tugiye gukundana, tugiye gushyira hamwe, tugiye kuba inshuti, tugiye gufatanya ibitekerezo. Ese urabyemeye? Ubu hano wabona harimo umuntu ufite ishaza bibabaje, utabyemeye, biguye nabi, biriye mu nda, biteye inzoka. Yego rero umuntu ubyemeye, Imana imuhe umugisha. Rero tugiye kujya tubana, tuganire ku nkuru zitandukanye. Murabizi ko nkunda kuganira ku nkuru z'ibiri ku mihanda, amakuru yo muri karitsiye, bimeze gute, bwakeye gute, mumeze mute hirya no hino, mbese bombori bombori zo ku mihanda, bombori bombori zo kuri TikTok, bombori bombori zo kuri Facebook, bombori bombori za ku binyamakuru bitandukanye. Tugiye kujya tuganira nyine kuri trends zose zigomba kujya zinyuraho. Tugiye kujya tuganira ku bantu batandukanye. Kumugira amazina, hari umugabo mwise ngo empty mind, ngo empty mind. Narasetse ndavuga ko aba bantu ko bazi kurema amazina, kuko ibi bintu ni ibiki? Rero tugiye kujya tuganira ibintu byinshi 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 byinshi. Akuma nanjye nkumbuye inkuru zo ku mihanda, nkumbuye inkuru, nkumbuye inkuru, nkumbuye inkuru, nkumbuye iki yemwe? Inkuru. Muze rero tujyanemo, mujye muzimbwira nanjye nzibabwire, muze munganirize, muze mumbwire, muze. Umva, nkumbuye inkuru rwose ku mugaragaro, izuba riva ndabivuze, nkumbuye inkuru. Si wowe nta nkuru ukumbuye? Si wowe niba ukumbuye inkuru koko wakihanganye, wakorewe umugisha ukanga shitani, wakihanganye ukaza ukazidutera. Ese ubundi mu bintu byose bombori bombori imaze iminsi iri ku mihanda, murumva mushaka ko tuvuga ku yihe? Tuvuge ku ki? Mumbwire muri bombori bombori nka 300 zimaze iminsi zirimo gutrendinga hano ku mihanda, tuvuge ku zihe? Tuganire ku zihe? Ngewe ko zose barumva twazivuga, ariko wowe urumva ushaka ko tuvuga ku zihe? Hmm? Tuvuge ku zihe? Tuvuge kuri Yampano? Si ubu si mwamuhazira Yampano? Ubu si mwamurambiwe? Hmm? Muvugishe ukuri, ntabwo ubu Yampano mwamurambiwe? Aha ntekereza ko mwamurambiwe pe. Yampano abantu bamaze iminsi bamuvugaho, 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 bamuvuga ko muramubuze. Mana yanjye, mbega mwebwe, mbega abantu batagira idini, mbega ubwoko, yuhu! Ubundi se ko yari ari kumwe ngo na chéri we, ngo uriya muntu ni umuchéri we, uriya mukobwa ngo ni umuchéri wiwe, ngo ni umuchéri we, ngo ni umugore, ngo barabana. Niba babana, niba batabana, ntabwo mbizi, ariko ngo barabana. Ngo barabana. Ha gusa baratwitse, ariko sha, ari groupe mbamo ibamo abantu b'abapagani babandi ba nyuma. Ijambo ba nyuma murabazi, habamo abapagani, ha umupagani yarabyukaga agahita yandika ati "Yampano wamumira ijoro," ati "Yampano wamunizira ijoro," ati "Yampano abandi ngo nta muri abana babi, ngo ntaki, ngo ntaki, ngo nta mwajya mureka kuba abapagani, ngo ntaki, ngo nta deal, ngo nta shinga, ngo nta kigenda, ngo wapi wapi, ngo sha mufite amagambo. Noneho hari ahantu nasomye comment ngo sha, umva rero ukuntu sinya mu nkuru nkanibagirwa kubabwira nyine, ariko n'ubundi nababwiye ko tujya kujya twiganira, tukavuga ku nkuru nyine zo hirya no hino ku mihanda. Hari n'aho nasomye inkuru ngo Yampano ngo ibitanda byarakakaga, ariko no ukuntu muri abapagani, uzi ko mwamukoreye n'indirimbo? Uzi ko Yampano mwamukoreye indirimbo? Njye nabonye indirimbo mwakoreye Yampano ngo ni ibitanda byatakaga gusa, ndavuga mbega imihanda wa mana we! None umva ikintu kirenze ni ukuntu ngo ntaki, ngo umukobwa ngo ntaki. Muri abana babi mwabana muranegurana. Mana, uwababoneraho rubi kuri iyi mihanda wawiteka, muranegurana. Mana ishobora byose, hari noneho nasomye ngo Yampano se ngo akinereta ngo ibingibi ngo atabikoraga wa mana we, he ngo asigaye yijajara, ngo njyewe ngo yagiraga atya, ngo yagiraga mwabapagani mwe. Rero ndabakunda cyane, ni uko nzanyemo inkuru ya Yampano. Ikiganiro nyine ngiye gukora ni ikiganiro kigufiya cyo kubamenyesha ko nyine story ni hano bigomba kubera, ni aha biri kubera, ni hano. Bwira mugenzi wawe ngo ngwino nkwereke ahantu byabereye, ngwino nkwereke ahantu tugiye kujya turira show, ngwino nkwereke ahantu Jackie yicaye, ngwino nkwereke ahantu hari story, ngwino nkwereke ahantu tuvugira, ngwino nkwereke ahantu dusekera. Wowe bwira mugenzi wawe ngo ngwino nkwereke ahantu hasigaye hashya kuri social media. Hano hari umusista uri kubica bigacika, ari we Jackie. Wowe bari ko ubigenza, ubundi uze dukore umuti. Nizere rero ko mumeze neza, nanjye meze neza rwose kandi ndetse cyane. Ndabakunda, musa n'Imana, musa neza, ariko musigaye mufite ukuntu mubaga, mubaga, mubagirirana. Ye musigaye mubaga we, Mana yanjye, iyo ntekereje ukuntu musigaye mubaga nta kinya, ndavuga wow. Impano bamusha aba bantu. Yego, rero Imana ibarinde, Imana ibishimire, Imana ibahe umugisha, Imana ibahe ubuzima. Tujye tubana hano kuri Ndore TV Show. Genda ufate iyi link, uyihereza abantu nk'umunani, abashuti bawe nk'umunani, ubabwire uti: "Muze tujye tujya gutaramira hano hantu." Ubu kuko usize message wabiki, ko nta mutima mubi ngira, ko nawe ntawe ugira, ubu uvuze uti: "Jack, wa mugani, reka tujye twiganirira hano hantu, tuhahindure mu rugo, tuhahindure akarima ko mu rugo, tujye tuza dutere inaro, twicare tuvuge, ewana dusare dusizore, twivugire ibiri ku mihanda, ibiri hirya, ibiri hino." Urabyemeye? Manika ikiganza muri comment ko tugiye kujya tubana. Ugiye gutya ni koko n'umuntu agenda akajya ku idarapo. Nawe manika ikiganza, musore, musore, musore wicaye utakimanitse, mukobwa wigenda utakimanitse, umbwira uti: "Jack, tugiye kujya tubana." Akamessage, umbaze uko naramutse, nawe nkubaze uko waramutse, nkubaze uko wiriwe, umbaze uko niriwe. Okay, see you. Ndabakunda cyane, mwakoze kubikora, mwakoze kubwo kunyumva. Imana ibahe umugisha. Tugiye kujya dukora inkuru nyine kandi nyinshi. Okay, dusubire mu kiganiro cy'ubutaha. Mwari kumwe nanjye Jackie, ndabakunda cyane. Dukomeze tubane kuri Ndore TV Show. God bless you all. Imana ibishimiye. Bye bye.